Bwana Perezida w'abafana b'ikipe ya Polisi nabako ibimenyetso by'igikombe birimo biragaragara bitago bitatu kubusa mukonvenka iyi Polisi twitegeye iki muri mwaka no kwitaga igikombe cya championa kuko nta hari target twebwe ibikombe by'amahoro turabifite super cup turabifite igikombe cy'irwari turagifite ibikombe byo turabifite turashaka igikombe cya championa niyo target hajya havuga ko ekipe ya Polisi idafite abafana benshi ariko kuwa mbere Stade Regional ya Kigali hari abafana bisunguye kuba twagira tubona mu mikino igitandukanye niki cyakozwe muri Polisi iki bitsinda ishakira abafana ngo habaye ikintu bita mobilisation ku rwego rwa prezida w'abafana kandi koko ni ngombwa ariko imyaka yose umuntu agenda apusa none iki bitwaye igikombe biba byiza cyane kurusha kuko ubu ufite ikindi kivugiraho agakanya ufite icyo uvugira ndavugira ku bikombe bitatu mu gihugu message rero ko muhanganye njyewe nawe message amakipe tuzahura turakubwira kizaho kiyovu dukurizaho muhazi nibi nubwo umuntu uza ikipe yose cyane na police izafite akazi gakomeye cyane abavara vuba kuba araza kusukira kuri mwebwe birashoboka niba ari twebwe tuzabazura kandi babaza gusize ariko kuzukira kuri twe ntabwo bishoboka urumva bayobye ntabwo police kuko ko dushaka igikombe ni non stop kuko kugera amagingo aya ngaya urebye abakinnyi dufite ukareba staff ubuyobozi bwo ntacyo buvuga kuko ntacyo buba butakoze aho natwara igikombe cya champion ni hehe noneho warangiza ukajya kunte gaciro urumva byakunda se hari amakipe amenyereye gutwara ibikombe yitwa APR Rayon Sports iyo message abagira ni iyi ma njye message natanga n'ubu nguvuye muri Confederation Cup APR ivuye muri Champions League ndajya Champions League niba nareba nabi na Confederation bitwarire byombi icyarimwe hari amakuru twumvishe kuri murahamagara abafana ba polisi ngo muze uganire niki ushaka kubaganiriza icyo ushaka kubaganiriza ari ukugira ngo bakomereze aho ngaho bitewe n'ibyo barimo gukora birashimishije namwe mwabibonye bagomba kujya inyuma y'ikipe yabo ko igitego cy'abafana cyo kigomba kuba gihari niyo mpamvu rero bagomba kujya inyuma y'ikipe yabo kugira ngo bakomeze bahitere ingabo mu bitugu So ibitego bitatu bya ekipe ya polisi kuri uyu munsi abakunzi ba polisi biragaragaza munezero udasanzwe n'umukiro mwavugaho iki ku ruhande rwanyu nk'abafana njyewe nitwa Nsanzimana Gomez ikipe ya Muhazi ni ikipe iciriritse cyane iyi polisi irakomeye cyane ntabwo ari nka sezo ishize iyi polisi irakubita cyane ikakubita ahababaza aho abanzi bayitega niho iva polisi irakubita cyane irakomeye cyane ubu ngubu n'izi kipe ziri imbe ikipe yitwa APR njyewe nayo ubutumwa tuzayikubita twongere tuyitwara igikombe rero yo ni urucyabana rero gasenyi rwose yo ni urucyabana tuzayikubita ni urucyabana rero rwose murakoze maze gutwara igikombe cya kabiri cy'amahoro ariko igikombe cya champion byari byakunda igikombe cya champion birashoboka igikombe cya champion birashoboka ubu ngubu twariyubatse ntabwo ari nk'ubushize ubu ngubu dufite intwaro zikomeye abakinnyi bacu urabona ko bakorana ubushake bagakorana murare bari ku kazi nyine umutima uri ku kazi intwaro nk'izihe intwaro Erija ari ku kazi Muhajiri nawe ndabona asigaye birimo neza cyane Eric Zidane nawe nuko Kirongozi nuko Ogera agiye kuza ejo bundi Ogera agiye kuza ejo bundi ejo bundi na Kirongozi agiye kuza igisambo turagifata igisambo turakinyarira turagifata uri numero yo mpande mwongeye kubona insinzi kuri uyu munsi iratanga icyizere cy'igikombe murakoze cyane Bonheur icyizere kirahari ni uko uyu munsi batsinda ejo bakanganya ariko dushaka kugira ngo bakomeze batsinde ariko ibyo bikomeje kuba ikibazo kuri polisi imyaka ibaye myinshi uyu munsi bagatsinda ejo bagatakaza mu buryo butunguranye ku ruhande rwanyu mubona habura iki ikintu kibura mbona ari ikibazo cy'abayobozi kuba batabacyaha igisuyu cyinshi cyane kuko ubona ko uyu munsi baratsinda ejo bakanganya cyangwa bagatsinda abayobozi ubona ko nta gisuri bashyira ku bakinnyi no ku bakinnyi babo polisi itegeye iki polisi tuyitegeye iki polisi tuyitega ko uyu mwaka tugomba guhindura tugatwara ibikombe cya shampiyona n'icy'amahoro usaje ko muhanganye usaje ko muhanganye APR ni ikipe isanzwe ni uko yitwara ibikombe kubera abasifuzi nicyo kintu irusha andi makipe ariko icyo kintu tugomba kugikosora ko polisi umwaka igomba gutwara ibikombe bibiri bikirirwa mu Rwanda